cyano bakaza bakavuga ibintu ngo bibi byanje kandi mubizi ko bazaga kumaca no bakarira bagasaba amafaranga murabazi murabaza abo ba DJ birirwa bishushanya baza bakaza kuma space bakarira bakarira bagatabaza diaspora ikabamena amafaranga ngo bafite abana ngo barera bakaza bakarira ejo mukabona barimo baratwika mu mubu barimo kurya ku mafaranga yanyu mwabereje bakayongera bakajya ku yandi macano bakarira bombo clad my brother iyo timu yabo bantu iyo timu yabo bantu narabamenye ndishekera ariko igihe kizababwira umva muzabibona umva ni kambabwira ikintu ngiye kubabwira ikintu umwana DNA niyerekana ko ari uwanje nzabishyira hano kuri Twitter yanjye no kuri Instagram nindayiza mbwira abantu nyarwanda bose mbabwire ngo ndasaba imbabazi kukuba narafatiye kwa kundi bavuga ngo ihene yifata igihebeba kukuba narafatiye ihene kugihe nzasaba imbabazi banda uzabibona umva ni kambabwira ikintu ngiye kubabwira ikintu umwana DNA niyerekana ko ari uwanje nzabishyira hano kuri Twitter yanjye no kuri Instagram nindayiza mbwira abantu nyarwanda bose mbabwire ngo ndasaba imbabazi kukuba narafatiye kwa kundi bavuga ngo ihene yifata igihebeba kukuba narafatiye ihene kugihe nzasaba imbabazi ubyumve neza ariko nanone ibimenyetso nibisohoka tuzabishyira ahangaha nimusanga uriya mwana atari uwanjye ari ibimenyetso bya DNA nimusanga uriya mwana atari uwanjye muzabigenza mute ku bantu bamwe na bamwe baneye amabuye abandi bakanyanga ngo mparasinga ngo igitsina gore niyo mpamvu nari mvuze ngo ngiye kukubwiza ukuri ntabwo hari ibintu ngewe ntavugira aha kubera ko nahabonye igitsina gore ngiye nubaha igitsina gore my guy ibyo bintu byumve kuko mama ndamufite mama ndamukunda ahantu naturutse unyumve neza ahantu naturutse ndahubaha ahantu naturutse umva ubyumve neza cyane ndahubaha cyane ubyo wongera ubyumve umuntu wese w'umugore igitsina gore cyose aho kiva kikagera ndacyubaha kubera ko nzi umumaro wa mama njyewe iyo ngiye kubaha umugore mbifatira kuri mama iyo ngiye kubaha umugore mbifatira kuri mama ndeba uburyo mama ari umuntu nyine udasanzwe umuntu watubyaye turi abana icumi akadukuza tugakura ari kumwe na papa tugakura urabyumva mama igihe kikagera papa akagenda kubera ko yari umuntu ushabika nawe ushakisha ibantu ubu ngubu uyu muhate mubona kabisa ngiye gukomora kuri data ni umukozi n'uyu munsi aracyariho n'uyu munsi ni umusaza wibera hari mu cyaro za Nyagatare tabagwe ni umusaza umeze neza ni umusaza ufite inka ze ni umusaza ukamirwa ni umusaza ufite ubutaka ni umusaza wimereye neza ntare birye urabyumva igihe kikanagera umusaza akajya gushakisha ubuzima mukecuru akatwitangira akabana natwe kuza bro nubaha umugore aho ava akagera niyo yaba ari umwana muto w'umukobwa ndamwubaha ariko kubera ko babizi ko naho muri nabo mutubari ngo njye gusindana nabo babizi ko naho duhurira mu biyobyabwenge baravuze bati yago tugiye kumutega umugore mpaka tuzamufatira ku mugore mpaka tumukubite hasi baba bazanye umugore wa mbere araza avuga ibyo byose yavuze ntiyagiye muri ribu ntiyagiye mu nkiko yagiye kuri YouTube ajya no kuri Twitter nyuma y'amezi atatu barabyaye ikintu rero naje kumenya nyuma nuko na mbere hose nyiri no mwitangazamakuru n'ubundi ntaratangira n'imiziki hari igihe cyageze nk'umuntu bakamuntega umuntu akaza ngo akanigita akajya nyandikira I wanna meet you I'm your fan I love you how you interview people dararararara yago wanze ko duhura yago wanze ko tubonana kumbe ari kuri diru nge nabyo nzi yamana nakubwiye ngewe inyikundira inandindira mu cyaha urabyumva so amakuru rero nasubiza kuri icyo kintu nuko naje kumenya ko yari deal yuriya muntu nuko mwebwe mamutabizi ni itsinda ry'abantu bamwe baraho muri Amerika urabyumva nago natinya kubivuga umwe mu bagore baciye muri uwo muntu aciye mu bantu anyuzwe n'umandi bantu bahana i Kigali baramubwira bati tubona uvugana na Yago turashaka Yago kumuta muri trap imeze gutya na gutya ibiki kuko na nyuma uwo muntu uvuga ngo namuteye inda yanyandikiye message ndende bro nabwiye ngo nge nago nazana hani ngo ama screenshot ansaba imbabazi ngo mbabarira ngo ibintu byose nakoze n'ibintu byose navuze no gusebya izina rye uzi ukuntu namubwiye ngo izo mbabazi nzaziguha umunsi wasubiye kuri ya macano yose wavugiyeho ko wansebeje niba ari na hano cyangwa se azanumva ibi bintu arabizi ko ibyo nabimubwiye bukeye aranyandikira ngo none se ngo ba banyamakuru bose ngo ubu nzabavuga mu mazina ngo ubuse ngo barunaka nzabavuga ngo bazahita banyanga ngo noneho nagira depression ngo none se nta kungo wambabariye ndamubwira uzasubireyo ukore ibiganiro uvuge ko wambeshyeraga hanyuma tunakore DNA
ibimenyetso bijye ahagaragara abantu babone ukuri bamenye ukuri ntibyamunaniye se ntiyambwiye ngo abanyamakuru ngo none se ko harimo n'abandi bantu ngo bo muri showbiz ngo ubu ngubu ngo nimbashyira hanze ngo ntibazanyica you get izo message ndazifite bro igihe nikigera nshobora no kunange no kuzazitanga be nkaberekani uyu si wa muntu wavuze ko namuteye inda izi si message ansaba imbabazi izi si message ansaba imbabazi anyandikira ambwira ngo wambabariye nkamubwira nti ntabwo nakubabarira ibyo narabivuze kabisa nabwo ngo nago ngiye ndye imboga nanjye narambwiye ntabwo nakubabarira udasubiye ahantu wavugiye ibyo wavuze ngo uvuge ko wambeshyeye hanyuma dukiri yaringa ibintu byose yaratinye nyuma yaje kunyandikira message arondora abantu bose nago nje kwiteranya n'abantu hano ngo nje kurunda ariko bose mba mbazi abirirwa bakora ama live ama space hano bakaza bakavuga ibintu ngo bibi byanjye kandi mubizi ko bazaga kumaca no bakarira bagasaba amafaranga murabazi abo ba DJ birirwa bishushanya baza bakaza kuma space bakarira bagatabaza diaspora ikabamena amafaranga ngo bafite abana ngo barera bakaza bakarira ejo mukabona barimo baratwika mu bubari barimo kurya ku mafaranga yanyu mwabohereje bakongera bakajya ku yandi macano bakarira bombo clad my brother iyo timu yabo bantu narabamenye ndishekera ariko igihe kizababwira ukuri kuzababwira birirwa barira bagakora ama space ngo bakitaruzwa ngo nyirako nari mbizi ko yaga ibyo bintu bikora kandi uwo muntu tu aranzi namuhaye amafaranga menshi abeshya abantu ngo afite ama foundation ibiki bombo clatinade man bada igihe kizagera ukuri kujya hagaragara bamenye ko ari itsinda ry'abantu ngo bagambire ngo kundangiza bro ngo bagambiriye ngo kundanye nababwiye mba ndi ku isengesho ry'umukecuru muzajya mucanga muzaca mu mugore ubusa abagore ko banze kunyanga none muzabigenza gute abagore banze kunyanga dore de keza ari hano urumva nowera ari hano iyo baza kuba baranyanze ntago bari kuba bumva bino bintu Fabio ari hano urumva ndimo ndabonamo nande nandera harimo blessed ndamubonye kayira ndamubona akana wati ndamubona urumva rarene DJ Sonia ndakubona big up on yourself ubuse abagore ko banze kunyanga mwaravuze ngo mugiye guca mu mugore ngo munyice bro njyewe tariki 22 z'ukwezi kwa 12 Camp Kigali hari stream ya story yanjye y'ibintu byose kandi noneho ngira ndagiye n'abantu badukurikiye hano abantu bakunze ngo ibiganiro bya Yago TV show ibiki tuzahosting ikiganiro live hari ya Camp Kigali abantu bazanye ibirego byinshi turajwigira tugira gute muzaze tuzajwigira live tuvibure live tunaririmbe live tunakora ibiganiro live bombo yutinane rero Godfather n'abantu bawe hano aba VIP mbona hano nimugatwarwe n'amarangamutima y'umuntu uza akarira ngo runaka ngo yarampemukiye mutarabona verisiyo y'umuntu mana mutabona verisiyo y'umuntu ngo muhite mwumva ngo uyu muntu duhise tumwanga ngo uyu muntu igihe ukuri kwagaragaye umuntu mwaramwishe mu marangamutima ko kwica umuntu kwa mbere ni ukumwica mu marangamutima umuntu muramufashe mumwishe mu marangamutima kubera verisiyo imwe ntabwo mubizi niba ari akagambane ntabwo nose ntituzi abantu bagiye bafungwa mana barengana kubera ko hari umuntu wabagiye wabahagurukiye bakicara bakaba ati tugiye gupanga uyu muntu ntagakunda gusohoka ntajya mu mbari uyu muntu ntago dusinda nkana ngo tuzamutega iki uyu muntu tugiye gushaka umuntu twe tumwishyure bro ngiye nagezweho n'abakobwa barenga bangahe ntago nabijyamo byose ngo nkurondorere bro ubu ngubu hari umuntu hano kuri social media wigeze atanga amadolari 500 yishyura umukobwa amadolari 200 aramubwira ngo ugiye kugenda mbabarira uzagenda ubonane na Yago muryamane nimumara kuryamana umufate video y'ubwambure bwe umufate n'umutwe uzashyiremo umutwe we ushyiremo n'ubwambure bwe uyime nzahita nkohereza andi madolari 300 ubwo se amadolari 500 ibaze kugira ngo umuntu ashore amadolari 500 ashaka kuruwininga ubuzima bw'umuntu kwangiza ubuzima bw'umuntu bw'ahazaza he bro abwice aburangize urabyumva njyewe igihe kizagera mbakorere nk'indirimbo nk'iyi minota 10 bro ngiye ndabibabwiye abantu barabizi iyo navuze ijambo ngiye ngomba kuririnda mpaka ndigezeho abantu bakurikirana ibikorwa byanjye barabizi njyewe nshobora kuzakora indirimbo y'iminota 10 nkavugamo story yanjye nkavugamo ibintu noneho byose ku buryo nshobora no kugenda mentioning n'amazina noneho umva ziga kamwe yo zatahanye brother urumva man umukobwa araza arambwira ati Yago njyewe ukuntu nsanze umeze bitandukanye n'ukuntu nakumvaga
ubu ngubu ngiye ndagira ngo ngusabe imbabazi. Uwo mukobwa ndamushimira cyane, asigaye yibera Canada bro, bamunumye 2019 my guy. Urumva ibyo bintu mana 2019 bamunumye 2019 ngati uzagenda uryamane nago nurangiza umufate aka video gato cyane rwose kaka niba ari aka GFI niba ari aka riri niba ari agaki ngo ufate isura ye ufate nakabanda Ne yo vuze kabanda abantu badukurikiye rwose abantu urumva ufate nakabanda ubundi uhituna mu nzahita ngutama amadorari 300 asanga yo 200 bro umukobwa yaraje arabimbira nsaba nimbabazi anyerekana ayo mafaranga anyerekana amachati bro ibyo biboro narabifilimye narimbifite mu gafone icyo gihe cy'abiri na 19 narimbifite mu gafone urabyumva mbifite bro n'uyu munsi ngiye nko kuri goyanya shaka kubibona ndabaza se umuntu wagutumye ninde aramumbwira ndavuga okay kumbe ndimo ndakina n'ibintu ntazi hari abantu bari aho ngaho bashaka kurangiza ubuzima bwanjye baciye mu mugore rero kubona umukobwa nkuriya cyangwa umugore nkuriya azakavuga ngo namuteyinda ntago byari ibintu bintunguye bro n'ukuri kw'Imana ntago byari bintunguye ntago nshaka kwigira inosa nge tata yanyise inosa ariko rwose barumva ntari inosa barumva ntari inosa banyise nyarwaye inosa ariko hari igihe nanjye kabisa ntabinosa pe ariko nta mugabo utagwa nta mugabo utagira ute nta mugabo udaseba ariko ibingibi byo yari campaign kandi campaign murabona ko yacitse intege tubasuhuza abantu bose bakoze campaign ikaba yaracitse intege tukaba tugiye kuronshinga album tubasuhuza abantu bose baje hano kuma space bakatwica bakatwica nabi bakatujomba ibikwasi bikaba byaranze kwinjira tubasuhuze tubabwire ngo yewe na wa mwaka urarangiye na wa hundu urarangiye rero my guy nuko nabivugaho nkeka ko igihe kizagera nyine tugakora n'ikindi kiganiro hano tugakora indi space umuntu akagira n'utumenyetso tumwe na tumwe agenda banyuri abahereza noneho mukabyibonera mukababona mukabamenya bro mukabamenya nta munsi n'umwe ngewe yago ndisanga ndimo kugambana kungambanira umuntu nta munsi n'umwe ndisanga ndimo gushaka gutwara umugisha w'undi muntu nta munsi n'umwe ntatanze akaboko murabizi none se ubungubu ibyo muba mutabona ni ibihe mana niba mubizi neza ko cano yanjye yahaye akaboko buri muntu wese wayigannye ariko se abampaye akaboko nibangaho umunsi ninjiraga mu muziki kuki se ibyo ngibyo mutabivuga kuki mutabifatira umwanya ngo muvuge mutari kose ko cano yayaguriho ibihumbi bibiri bya video ko yahaye abanyamuziki batandukanye ama interview pe akabazamura bamwe batanazwa akagenda agasunika kabisa karwana ariko se abamuhaye akaboko yinjiye mu muziki ni bangahe ni bande ibyo se kuki mutarabifatira space ngo mukore space ubwo se kuki mudakora space ngo muvuge muti yago katuvuge ko atari mwiza si mwiza pe ariko se kuki akinjira mu muziki aribwo twabonye ibintu byinshi cy'ibibazo yahise atangira none se nyikora ibiganiro mbere sinitagamo erega n'ubu nitamo Rero my guy nuko nguko bimeze iyo umuntu ari mukuru arumva hari ubyo utavugira hano hari ibyo utamentioning ariko iyo umuntu ari mukuru ahita byumva nta hantu hataba competition nta hantu hataba urwango kandi rwose ngewe nta nubwo ndi wa muntu I'm not seeking for the love I'm just here for ngiye ndi hano kuko ngiye Imana yahanshyize so igihe Imana izashakira ko ngenda ikintu nirinda guhemuka bro umuntu uzaza hano abo bose bakubwira ngo narahemutse narabahemukiye bazajye bagwa facts nawe uzumve nk'umuntu uzishingira uvuge ngo is facts birumvikana ko ibintu yagwa yabikoze ariko nanone niwumva ibyo bintu ubishidikanyaho nawe jya ubanza ushyiremo critical thinking ya uvuge ngo ariko se ibi bintu ni ibiki ubu se uyu muntu ni uririmba nabi ubu ngubu ubuzu ejo niba warayikunze abantu barayikunze nkahita ryaje n'ubundi ntiryahindutse ahubwo hahindutse lines ariko umuntu yaraje naho byaturutse naho ndahazi umuntu araza ahita avuga ati noneho tugiye kwirema itsinda twese duhite tuvuga kuko ngiye mfollowinga n'abantu benshi nkurikiranwa n'abantu benshi ngiye kuvuga ko uyu muhanzi ajwigira urabyumva ngiye kuvuga ko uyu muhanzi ajwigira
ahita arimo itsinda ry'abantu nk'umunani nabo bafite agatubutse kuri social media ariko ati namwe mugiye kujya mu mukasa muvuge ko uyu muntu ataririmba neza ntabwo aririmba neza kandi noneho babafana bacu bikundiye suwejo ni rya jwi rigarutse riba ku beat indi banga arajwigira ku beat indi banga arajwigira nawe arakomeza arajwigira ku beat indi banga none tugiye kuronjinga album you get so ibyo wavuze ngo ndakasa mutwe ngo ndizirika bro nge nago nzi gutsindwa uko bimeze iryo shuri sina ryize nize mate na jewo nago nize gutsindwa nago nize isomo ryitwa gutsindwa ibana nge nago nzi gutsindwa uko bisa nta ninege ngira none uzo kuvuga ngo uranci intege urazinsha gute ntazo ngira nta ntege nifitiye mba ndu umuntu wibereyaho wikorera ibintu byuko abyumva wowe nubikunda sava nutabikunda ndakomeza bombo yutinade Thank you. Urakoze yago gushyira umucyo kuri iki kintu kandi ukagira mu kacyo bivuga mu magambo arambuye. Ndashaka mbere yuko tugiye kujya mu bibazo n'ibiteye amatsiko ngira nakize ku ruhande nagomba kukubaza. Ndashaka ukirenga izina ry'umuntu umwe byaravuzwe hano cyane binanababaza abantu baratwitinga rumaze ziragenda. Ndashaka ugira ikintu uvuga mu gukirenga izina rya Anita Pendo. Urakoze cyane. Mbere na mbere reka mbanze musaba imbabazi ku byavuzwe. Noneho bikanavugwa ari nge biturutseho ku muntu nkuriya icyo ni icya mbere icya kabiri ndasaba imbabazi abanyarwanda bafashe ibyo bintu nkaho ari byo bakanabyemera ariko impamvu mbasaba imbabazi ndongera no kubakosora akantu gatoya ndongera kubakosora akantu gatoya mbere yuko mwemera ibyo bintu mujye mubanza mubone facts zifatika Anita Pendo ni umuntu nubaha ku rwego nk'ibintu mwema abantu bo kuri social media baba baranshyiriyeho mitavuga ati ibi bintu noneho ko mbona byo birimereye cyane byagenze gute you get Anita Pendo si umuntu w'inshuti yanjye turi close ngo ni inshuti yanjye ku buryo byanagera kuri urwo rwego urabyumva nabonye abantu bamwihaye barimo nanjye kumvuga bagira gute none se biriya mwasubiye inyuma mukareba amatariki byagiriye hanze cyangwa byabonekeye mukareba ko bitakurikiranye n'uwo nateye inda kuki mutabibona mugende mubirebe murebe amatariki ngo byavugiwe haciyeho iminsi itarenga 5-6 ngo bashyira hanze amajwi ngo yanjye urabyumva bavuga bashyiramo n'uwo mumama n'umumama nubaha ntabwo ari n'inshuti yanjye none abantu babyumve byo kuvuga ngo n'inshuti yanjye ngo turi close umva ibaze ko none nageze igihe ngiye cyo kumuhamagara nkamubwira ni ibintu urimo kubona uko urimo kubibona nanjye niko ndimo kubibona ariko twaje kumenya ko hari itsinda ryari biri inyuma urabyumva nawe ubwe yaje kumenya ukuri aravuga wow kumbe naba n'uyu nguyu n'uyu babandi bose ngo bashaka guteka ingova ngo kwa Anita Pendo ngo bateke ingova ngo kuba ari aba DJ ngo bambere mu gihugu babandi bashaka guteka ingova ngo kwa Anita Pendo gukora umwe MC mwiza babandi bashaka guteka ingova ngo ni umubyeyi ngo abana babiri ngo nagira bivemo ngo arakuze ibyo bintu byose biba bihari ariko byo ntimubivugaho urumva ejo bundi bakavuga bati none kugira ngo nawe tumukome mu nkokora reka tuzane ibingibi you get tubanza twanganisha uyu n'uyu niturangiza tunakora ibingibi ibyo byose rero Anita Pendo ahantu ari musabye imbabazi kabisa nuko nanamusabye imbabazi mbe ko naramambwe nabwo ibi bintu ni ibiki ndimo kubona kuko ibyo byo byagiye hanze ndi Burundi nari nagiye gushutinga indirimbo yitwa alright mbibona uko namwe mwabibonye ariko mbibona hari umuntu maze ariko umva ibintu tubamo uretse kuba umuntu arindwa n'Imana gusa bro unyibukije ibintu byanambabaje ibi bintu byarambabaje mbere yuko ibyo bintu ayo majunga ajya hanze nabanje guhamagarwa n'umuntu nari buvuge w'umukobwa bro w'umukobwa nako n'umumama aherutse kwibaruka n'umumama arampamagara arambwira ngo hari groupe ndimo ya WhatsApp ngo shaya gongo kumbabaje ngo ibi bintu se ngo numvise ngo mana we ngo ngize ubwoba ngo yagongo noneho urarangiye kumbe yaratumwe kugira ngo aze anthreatening ndabaze ni ibiki bibaye ngo uziko ngo muri groupe turimo ngo nabantu ngo barimo ngo barunaka ngo uziko bashyizemo amajwi yawe ngo n'umuntu ngo bakavuga ngo ni Pendo ndavuga ni uziko nabuge nayisenseka nkuko kabiza nayisenseka ndavuga ni ibyo abo bantu basaze mubareke inkundura yabo campaign yabo barimo yo kunshyira hasi mubareke babikore ngiye kujya ku mavini sengere imana yo yonyine niyizikorera kandi niko byagenze imana yaraje irakora urabyumva imana iraza iramanuka irakora bro irakora kuko biriya bintu byose nari narabibwiwe ko bizambaho urabyumva nyinawe ko ndi umuntu wizera imana ndi umuntu wubaha imana ndi umuntu ukunda imana ndagira ngo nabamenyeshe ko bimwe mu byo muntegurira imana iba yabimbwiye imana ikoresha abantu bayo bro umuntu akaza akambwira ati witegure
witegure bigiye kugenda gutya. Ari nayo mpamvu iyi space iriho abantu ntazi umubare wabo, ariko abantu bose bari hano njyewe ndabibasabye mu mitima yabo, kuko bose ntibarimo kuvuga mu mitima yabo, nibamfashe bumve bafunguye umutima, bamfashe gushima Imana. Bro, Imana yarabikoze, Imana iraza iranyiyereka, Imana iraza byose byose irabihanagura biragenda bro. Abantu bari bafite gahunda ngo yo kunkubita hasi biranga biranga my guy, biranga bro, biranga. Ni nayo mpamvu mbwiye abantu bose bari hano ngo bafungure imitima yabo. Ikintu kinshimishije ni uko uyu munsi turi no ku cyumweru bafungure imitima yabo, banshimira Imana mu mitima kabisa. Niyo waba unyanga kabisa utankunda, ariko fungura umutima wumve ushimiriye Imana ko yabikoze kabisa. Naho ubundi ibyo bintu bro nanjye byarambabaje, birambabaza, birongera birambabaza. Ndavuga nti kweri bagira aho bubahuka umuntu nk'uyu, bagira aho bubahuka umuntu nk'uyu nguyu, njyewe noneho nubaha, njyewe nubaha, mfata nk'umuntu w'ikitegerezo muri bino bintu ndimo gukora by'itangazamakuru, mfata nk'umuntu wanye spie hasla man, umuntu nk'uriya man. Yo dada, niba hari ikintu cyambabaje ibyanjye byo kuvuga ngo nateye inda, nta nubwo byari n'ibintu bya nta n'ikintu byize bingora, kuko nari mfite amakuru, nari mfite ukuri, nari nzi ko anytime igihe kizagera mukamenya ukuri kwa nyako. Nk'uko uyu munsi byacitse intege, ariko uyu muntu kuki tutakimubona? Azagaruke none yongera avuge n'ibindi, kuki tutakimubona? Nyuma yuko anyendi cyakambwira ngo wambabariye, narambwiye uzagenda usubire mu macano wansebererejemo usaba imbabazi. Uyu munsi se ari kuki atakigaragara muri ya macano? Nta makuru se afite yo kuba yatangaza, ariko nk'uko azi neza ko yicaye ku kinyoma bro. Abo bantu bose bicaye ku kinyoma bangiza izina ryanjye, bashaka kunyangisha abanyarwanda ku ngufu, babona ntibikunda baca no mu mazina manini kugira ngo banteranye nayo, ntibyakunda. Kugeza n'uyu munsi baracyahimbahimba, mujya mubabona baracyahimbahimba, murababona. Hari abacinyuma bakanyerekera ngo mbahe amafaranga, nkababwira ni narakenye. Bagahita bavuga bati turakwica turakwica, nkababwira ni simwe mana. Rero mujye mubareba kuri social media bariyerekana. Icyiza cyabo, reka ndabura abantu bari hano kuri Twitter, icyiza cyabo abantu ntabwo bazi kwihagararaho, bariyerekana. Ashiduka yakoze ikiganiro kuri YouTube arimo kumvuga, Ashiduka yapostinze ibintu byanjye bibi aho kugira ngo aposting ibyiza, ugasanga ari mu ma space nyine arimo nyine kongeza amakariro. Uzamubona rwose yeruye avuga ati uyu muntu ndamwanga kimwe na rimwe agacikwa akashyiramo. Murababona birirwa mu maposti bapostinga amaposti bavuga ko niriza. Murababona ba murabazi erega icyiza cyanyu namwe murabazi nuko ayo nguko.